utangira kugikora mu gisimenti eh utangira kubona atari type yawe bita asha ntangira kumva ko nyine ngiye ndenze ari munsi yanjye mbona ni umunyeshuri mbona ni umwana nkumva n'ibitekerezo bye nyine biri hasi utangiye kubona yarabaye kubera iki kubera ko nari maze kujya mbona n'abagabo bansambanya dusambana abasaza abasore mbamo amafaranga ntangira kubona ko ari cheap gusa nkanabimwereka bikamubabaza nyine ndamubabaza cyane nayo ndabibona ko mubabaza ariko nta kintu ari bukore kubera ko yarankundaga cyane na ndetse gusa nanjye nubwo nasamanaga n'abandi naramukundaga nabwo namucaga inyuma nyine ariko mbikunze ariko nabikoraga kubera irari biranyobera numva birancanze ndamubaza se aba bantu ni abantu nyabakinnyi abantu yarambwiye ati uyu ni grandmama uyu ni tante wanjye nyine yabyaye papa grandmère wewe cyangwa grandmère wawe n'ubu grandmère wanjye nyine urumva ni grandmère wanjye kandi grandmère kubera ko papa wacu twese tuvukana kuri papa gusa njye sinari mbizi nako papa yigeze amutwereka nawe ntago abizi ko tuvukana ubwo urumva ni ibintu byankomereye Okay, ndagusoje wakomeje gukurikira AfriMedia Rwanda wakoze subscribe nawe turabikora nicyo gihe ni nako kanya aho waba uherereye hose amajyepfo amajyaruguru iburengerazuba iburasirazuba ndetse n'umujyi wa Kigali rwahagati ndetse utibagiwe diaspora abaherereye muri East Africa Uganda Kenya Tanzania Uganda cyangwa Burayi aho waba uri hose wumva ururimi rw'ikinyarwanda ndagusoje cyane uyu munsi ntabwo turi buze gukora video kubw'umutekano w'umuntu turi kumwe nyine kumuprotectinga afite ikibazo gikomeye ashaka kukiganiriza abakunzi ba AfriMedia Rwanda guys nimba uri gukurikira kino kiganiro we kora subscriber kandi uduhe like comment ni iby'agaciro bigakomeye cyane guys aho waba uri hose ari abantu bababaye abandi barishimye nyine to nabo ubuzima na balance bugira iyi nkuru irababaje cyane n'umwana w'umukobwa wifuje kutugisha inama cyangwa se kuruhura umutima kuri chano ya AfriMedia Rwanda watangirwa kuri AfriMedia Rwanda murakoze nago nshaka gukoresha izina amazina yawe kubw'umutekano wawe okay reka duprecise ko witwa Chantal murakoze amakuru yawe amakuru ni meza maze iminsi tuvugana ubwo bushaka tuzavugane uzakorana ikiganiro yego ntabwo rero usugire wasi ntabwo ducishaho amashusho yawe kuri kamera ntabwo ducisha amashusho yawe murakoze wigeze kumbwa ngo ufite ikibazo gikomeye hagati yawe n'umuvandimwe wawe ukuntu gikomeye cyane ariko ntago abantu babizi ni nyengeje n'imbizi even nawe ntago abizi yego ni kibazo ki wadutangira ukuntu ubundi uko byatangiye ubundi nyine bye ahantu nkomoka Ngoma muri Gahima yego nigaga aspect secondaire twigaga mu wa kane umuvandimwe wanjye umusaza wanjye ariko ntabwo nari muzi ni umusaza wawe ntabwo nari muzi araza aranereta turakundana bisanzwe kuko we yaravuye i Kigali ngiye mba Ngoma arumva abantu bo mu cyaro twe kubona abantu b'i Kigali tuba twumva ari ibintu byadanje twumvaga ari nk'aho ari nk'umudiyasiporo wari wibone diyasiporo urumva rero yaranterese ntabwo nazubaje naramukuze kuko nabonaga ni umuhungu mwiza uri seriye witonda ukunda kwiga ya ntabwo ari indisipurine nyine
Wowe ko ndirasa nk'ukunda kuguruka sibuka Oya, cyane. se nari kuba nguruka ngakunda uguruka ntabwo byari bukunde. Eh, twikomereze nubwo turi kubisekera ariko birababaje. Ya birababaje Eh, kuri cyane. guteretana na musaza wawe ntabwo ari ikintu cyacyoroshye. Ntabwo byoroshye. Rero twakomeje gukundana mu wa kane tugera mu wa gatandatu iwacu ntabwo twari turi abakene ariko twari twifashije. Papa yari umukire cyane, yari umupolisi ya ndetse yari afite n'amabotike gutyo. Rero ntabwo byoroshye kumbona sugiye kurira birambabaje cyane, ndaremerewe cyane. Inihangane, ihangane nyine, kwiganira niko kuruhuka. Murakoze. Uwo muhungu nyine duha ishusho y'ukuntu byatangiye muri segonderi muri sikorere turazizi. Yego. Mwaje gukomezanya gute cyangwa mwatandukaniye muri segonderi? Oya, twarakundanye turinda turangiza mu wa gatandatu tugira Imana. Nta n'umwe aferinze kuko yakundaga kwiga, yatumaga nyine nanjye ngira kuraje kwiga kenshi. Turiga turasoza, agira amanota meza aranandusha, ariko nanjye ngira amanota meza ndapasinga. Nyuma twaje kujya mu buzima busanzwe nka nyuma y'igihe nyine tujya ku ishuri bangombwa ko njya kaminuza. Wa mwaka bicara ni wa mwari mwicaye ujya kaminuza. Tujya kaminuza kuko urumva papa we yari abizi ariko njye sinari mbizi. Ibyo byose ashobora kuba ari we wamurihiraga. Tujya ku kigo kimwe, twarahahuriye. Gusa njyewe nigaga mba muri geto iwanjye, nawe abiwe. We yabaga i Kigali, yahise amuvana nyine kwa mama we, amujyana muri geto. Amubwira umuntu mukuru warakuze ugomba kujya kwibana, ugastraguringa nk'abandi. Biba ngombwa rero ko twiga umwaka umwe, turawurangiza tugikundana. Biba ngombwa ko njyewe kwiga mbireka. Ngo birekeye iki? Bya bindi by'uburara nyine by'abakobwa, nabonaga kwiga guhora nsaba papa nshaka pade, nshaka amavuta, nshaka iki, nshaka iki. Oya, numvaga ngomba gukora byose nkabibona. Mva mu ishuri gutyo, gusa papa ntabwo yari abizi. Nijya kubana na bibi wanjye, ntabwo bari babizi. Muri geto. Yego. Iyo wari ubaye madamu birangiye. Oya, ntabwo ari ukuba madamu. Twabanaga nk'umukunzi nyine. Twabanaga nk'umukunzi, ariko urumva byasaga nkaho turi nka madamu n'umugore n'umugabo. Ubana n'umukunzi wawe umujura sura kubiti umujura. Uba ugomba kubikora nyine, itegeko umujura agomba gukubitwa. Twagomba kubikora nk'uko twagomba kubikurikirana, kubera ko ni boyfriend ndi girlfriend, nabikoraga nk'inshinga, noneho akabikora nk'inshinga nyine nk'uko abantu bakundana basanzwe babanye. Rero twaje gukomeza turabana. Kubera ari umunyeshuri n'iki asaba papa w'amafaranga, ntabwo nzi ko ari papa wanjye asaba amafaranga yo kurya, gustruggleinga gutya. Njyewe natangiye ngira Imana mbona akazi mu kabari, nakuraga ku gisimenti. Nangira kubona ko atari type yanjye. Mujya muri kaminuza mwize Kigali? Twigaga i Kigali, twizinirake. Wowe utangira kujya ukora mu gisimenti, utangira kubona atari type yawe. Ntangira kumva ko nyine ngendenze ari munsi yanjye, mbona ni umunyeshuri, mbona ni umwana, mwumva n'ibitekerezo bye nyine biri hasi. Wowe utangiye kubona yarabaye umwana. Kubera iki? Kubera ko nari maze kujya mbona n'abagabo bansambanya, dusambana, abasaza, abasore mbamo amafaranga. Nanjya kubona ko ari cheap. Gusa nkanabimwereka bikamubabaza nyine, ndamubabaza cyane, nanjye ndabibona ko mubabaza, ariko nta kintu ari bukore kubera ko yarankundaga cyane. Na ndetse gusa nanjye nubwo nasamanaga n'abandi naramukundaga, nanjye namucaga inyuma nyine ariko mbikunze, ariko nabikoraga kubera irari. Urumva ntabwo irari n'amafaranga, ubwo urumva wabaga harimo n'amafaranga. Amafaranga yira ni ryo rari ryayo. Nta ngaruka byaje kukugira se, ubwo gutangira kujya muca inyuma?
ingaruka ntabwo zari buri ingaruka zabyo naje kubara urwaye indwara imeze narwaye infection nyinshi nawe ndamwanduza ariko aranyihanganira tujya kwa muganga dufata imiti ariko nasidaje oya nicyo shima imana kubera ko naje no gutwita yanteye inda umusaza wanjye ndanabyara ubu mfite umwana gusa mu rugo ntago bari babizi muri ubwo buzima bwose bwo kumuca inyuma no gusambana n'iki yakomeje kunyihangana nyine arakomeza arankunda ibyo byose ni nk'amaraso yagumaga mukurura nyine ni amaraso ari kugumukurura byatumye atandeka biba ngombwa rero ko nanjye nshishamo make gake kwa ko nari maze kubyara banza gutuzamo gake ngo niyubake ariko n'ubundi nyikora style kakabari wacu nyine wari waracishije bugufi kwera ko wari umaze kubona ibingaruka zo kumuca inyuma yego nari maze kubona ingaruka zabyo mbiretse kandi ikindi nari namaze kuba mama mu buryo bugaragara nari maze kwitwa umugore sinari umukobwa abakobwa bamaze kubyara ngo ba bantu babiteza agahita bajugunya nta n'ukureba babona nk'aho uri nk'amaheru sinzi ukuntu batubona akabagabo muratwe mudushinja ibintu bibi kandi nimba mutubeshye oya bagabo ahubwo muri abana babi cyane uteze kandi ubuse nk'ubungubu abamvugishaga birirwaga bamya ufite ikibuno cyiza uri mwiza ntawe ukibimbwira kubera ko bamenye ko nahinduriye nyine page sinyira umukobwa ndi umugore iyo uguze ujya ubona iyo uguze akayafosi gashyashya urugahara uragahara iyo kamaze iyo fosi azi ko zikweduka zimaze kweduka bigenda bite iba expired ntabwo njya no kugira reka reka uyita hariya ahubwo ugatangira kwita ku kabodaboda nibyo ushatse kuvuga yes twe turi nka air force iyo abagabo baguha air force nyine reba nka iPhone hariho satine buri muntu wese abaga yishyize hejuru yayirase ubu ngubu nyine kwa hariho 15 kugira ngo upfe kumanika nyine nka 13 wumva ufite isoko tukakora mitoshe wumva nyine uri shemudi nyine urumva abagabo kuko nawe hari igihe abazi ko waje umukurikiye amafaranga nawe ngo bigatuma atagufata nk'uko yakwiye gufata oya ariko mwagakwiye kwibuka ko kugira ngo uhuze n'umuntu umubiri rimwe kabiri gatatu niwe yaguha amafaranga ugoma no kumuha agaciro ariko namwe muba mwirengagije ko umuntu afite undi mugore uyu mugore se ahubwo wowe ujya ku mukobwa gute uzi ko ufite umugore biba bivuze ko uba ugomba kujya hagati abantu babiri bose ukabakeyaringa nk'abantu uri gushaka experience oya na experience kubera ko ni ahantu bitaniye twese hariya twese turasa ntabwo icyo dufite ni kimwe ni ukwinjira hamwe hose twikomeze ku kibazo nyine cyacu twe tugeze ngo umuhungu mwaje kubyarana uca bugufi nyine wongera umugarukira twaje kubyarana nca bugufi nemera ko ndi umugore ntangira kwiyubaha bwa busa nambaraga ntangira kugabanyaho nyine mba mama arankundira nkajya mu kazi rimwe na rimwe agasiba ishuri agasigarana umwana ya rero aho ibintu byakomereye ibyo nta kibazo kubyarana nawe nta kibazo ahubwo aho ibintu byankomereye naje gufata telefone ye nsangamo amafoto nyine ya ba tante banjye grandma biranyobera numva birancanze ndamubaza se aba bantu ni abantu nyabakene abantu barambwira ati uyu ni grandma uyu ni tante wanjye nyine yabyaye papa grammaire wiwe cyangwa grammaire wawe n'ubu grammaire wanjye nyine urumva ni grammaire wanjye kandi grammaire kubera ko papa wacu twese tuvukana kuri papa gusa njye sinari mbizi ntabwo papa yigeze amutwereka nawe ntago abizi ko tuvukana ubwo urumva ni ibintu byankomereye ndibase mubwire ko nanjye ari grammaire wanjye mubwire ko uyu nguyu yita tante ari tante wanjye
numva birancanze, se mbibwire papa se, mbibwire indese. Wigeze no kumbwira ngo ushaka nyuma ngo tutaratangira ikiganiro ngo ngari jya uba wumva wana mutoroka ukagenda. Hariya mana umva nana mutoroka. Nuri so mutoroka wajya. Uya nyine nicyo kibazo nibaze se, ubundi se nuno ntacyo wakora. Ariko umwana mwabyaye ni muzima ntacyo azafite, bimwe byo bakambira. Bahuje amaraso ngo bagire ikibazo. Sha mwana wacu ni muzima, ubu ngo afite imyaka ibiri. Muzima kandi yayo ntago murwabizi kandi azikuba ari se nyine ni ibintu birebire kumva ku mwana ise wakabari ankowe ari se nge nakabaye ndi tante we ndi nyina ni ibintu bikomeye wacu nta n'umubizi ko nabyaye nawe wabo ntibabizi ko yabyaye yenda ngo wenda bazareke sekuru umwana yenda ahita asanga ari uwanjye ni ibintu birebire bose muri wowe wumva mu mahirwe nyine mu gitekerezo by'ugirana iki atari cyo gutoroka sha byanyu bepe niyo mpamvu nanjye naje ngiye kurya wenda ku giti cyanjye n'abadukurikira baraza kutubwira numva wabivugaho ugakirika bikiri mu maguru mashya ikibazo ntabwo byumva ibyo byo birumvikana ariko se nimbivuga cyambe cyo twarabyaranye cyakabiki si no kuvuga ngo twabyanye paraxide twaryamanye kuva tukiga secondaire tugera kaminuza tugeze ho kubyarana urumva turi nk'abagore n'umugabo se ikibazo subwo wabivuga gute se nesomo iwacu ntibamuzi ngaye mungire na pe numambo rani na jano birambo baje uwirira ahubwo gitekerezo nuko nundi herezo zabivuga kuko basanzwe babizi nako ba herezo bazabimenya kandi ibyo kubyumva bazagira bakubaze umwana papa we ninde kandi nundi bazagira bamenye kare we mu bantu ndi numva igisubizo wahamagara wawaza wazateranya umuryango ukabibabwira cyangwa ukegera papa wawe urumva kuko nimba papa afite uwo mwana urumva mama washobora kuba atabizi ugira mama wawe mama arahari ushobora kuba mama atabizi ari umwana yifitiye ku ruhande noneho ukabanza ukamugisha inama noneho ukanegera grandi mada wa wanyu mukamubwira ikibazo ukuntu kimeze wenda ntabwo muzavuga ko mwamaze iyo myaka yose mu bana ahubwo numva ngiye wa mu mwavuga ati wenda yarabaye turabyarana ukabironga ibyo birumvikana ngo ariko ku bana byo numva bitazashoboka kuko n'amategeko si yabasezeranya oya nanjye ntabwo mba numva mfite isoni mba numva mfite agahinda ku muntu nkunda nabyare papa w'umwana wanjye gusanga ari musaza wanjye kandi ndamukunda pe ndamukunda pe nta kuntu utamukunda ukurikije ubuzima mwanyuranyemo ariko uzi umuntu ugukunda akakumenya kuvuru uri muto na ku muntu wigamaka kandi buriya aba ari umwana akakwigisha akagukuraja nyine kwiga akagukundisha kwiga njye sinakundaga kwiga akabigukuraja mpaka numva rero kubivuga biragoye gusa nyine reka igisubizo numva ari uko twabigenza wenda dukurikira muri Craft Media baraza kuduha comment zabo batubwire ese twakora iki cyangwa se wakora iki nawe uraza kuri kuzibonera ubwo nibyo na ngombwa tuzongera tukuganirize ni ukuri mu ngiri inama pe kuba murana nahamagara Kiss FM banze kumfata Kiss FM bazagufata ubwo Kiss FM nayo nyine izabyumve ariko oya ariko kuva nageze hano ntacyo inama muzangira abantu muri kunkurikira ndazikeneye cyane kuko ndaremerewe cyane sinsinzira sigahora mbaze si ufite ikihe kibazo kuva watangiye kubona ari amafoto kuye cyo utavuga wabaye iki nkamwe nta kibazo nyine uguma numva ntishimye ndushye kandi ikindi gisubizo na numva nanone nawe ndumva wabimubwira kiri kare ntabwo yabyumva wowe wamubwira ati uyu nguyu rero maze iminsi ndemerewe nabonye amafoto muri fone yawe mbwira kuri gramaire wawe yari tante wawe ariko mu by'ukuri aba nanjye ni wa grame ni grame ni tante
mukabiganira ntabwo byoroshye byarananiye njya kubimubwira nkumva ntabwo biri ngombwa kubera ko ndacyamukunze nawe aracyankunda turacyaryamana namwihoreye ntabwo byoroshye mungire inama reka ngerageze Janine ni ukwihangana rero reka ntacyo reka dusoreze hano abantu dukurikira bazatubwire ese twakora iki bagufasha iki baguhe ibitekerezo ok turagushimiye ukomeje gukurikira Afrimedia Rwanda ukoze subscribe nawe turabikora iki nicyo gene nako kanya njye uri kumva kuri mikorofone ni Stage 215 bisanzwe wowe bikore nk'akazi bye bye ciao